Yampishuriye Kirisito. Ndashimira Imana yaduhaye Yesu, ndashimira na Yesu wabyemeye kuza. Haleluya. Hanyuma turashimira Imana muri ubwo buryo bwose bw'ubuzima Imana igendanamo natwe, kandi ndashimira Imana yagumanye namwe. Nageze hano mbona hahindutse ibintu byinshi. Naherukaga mu minsi yashize rwose amakaro ataruzura, hano imbere ku ruhimbi hadasa gutya, harasa neza. Umuntu wateguye iyi design ari mu ba designer beza, akavuyo bifite birasa neza rwose. Turashima Imana ko Imana yabahaye gukesha mu nzu yayo. Nahoze nifuza ngo uko inzu y'Imana ikeye aba ariko n'inzu y'Umwuka Wera aba ariko imeze. Amen. Urusengero turarusiga tugataha, ariko twe turi insengero ziri movable, zigenda. Turi insengero Umwuka Wera abamo, atuyemo, yirirwana natwe, ararana natwe. Niyo tutaje muri Shekina, Umwuka Wera aba ari kumwe natwe. Rero uko inzu y'Imana ikeye, igaragara nk'ihema ry'aho abantu bahurira, aba ari nako imitima yanyu ikeye, Umwuka Wera atuma Imana ihimbazwa mu mibiri yanyu. Rero ndashima Imana kongera kubabona. Turashimira umushumba, nubwo adahari muze kumumbwirira, yarampamagaye amakeye ati uzaze uturebe na ba Eric. Ni umugisha ukomeye cyane, yego, ni umugisha ukomeye kongera kubabonesha amaso. Ariko dushimiye umushumba wampamagaye akongera akanyibutsa ko itorero rinkumbuye. Ntabwo byoroshye muri iki gihe, agatuti karahenze. Kubona umuntu akugirira icyizere akakurarika uze kuvuga Yesu, nabyo ni iby'agaciro. Nabonye inshuti zanjye, merci, turagusuhuje, Imana iguhe umugisha. Harimo n'abandi bene data mwese, kandi uyu munsi turakundana mu izina rya Yesu. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Rero nasenze ninginga Yesu ngo aze kugurura imitima yanyu. Igihe kimwe ngo Pawulo yari arimo arabwiriza ubutumwa bwiza, ngo muri iryo teraniro harimo umugore witwa Ludiya. Ludiya ngo yari umugore w'umusirimu w'umukire, ariko atarahishurirwa ubutumwa bwiza. Igihe Pawulo yari arimo arabwiriza, ngo Umwami Yesu akingura umutima we ngo kugira ngo yumve ibyo Pawulo avuga. Nta muntu wiha kumva ubutumwa bwiza. Umwuka Wera niwo wugurura umutima w'umuntu, umuntu akumva icyo Yesu arimo aravuga. Nasenze rero ngo uyu munsi Imana ize kugurura imitima yanyu, n'uwanjye itawuretse, kuko buri munsi Yesu ahorana page nshyashya, ahorana amakuru mashya. Haleluya. Ariho ubu i Gaza bimeze nabi, muri Isiraheli, Palestine bamereye nabi, umuriro watsa, umugani w'aba bahungu. Ariko ayo ni amakuru mashya y'isi. Uko isi itanga amakuru mashya, ifite ibintu bishya, niko na Yesu page z'ibintu bishya ashaka kuvuga bitaramurangirana, kugeza igihe azaza agatwara itorero, akaryishyira ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari. Rero uyu munsi Yesu agufitiye amakuru mashya. Haleluya. Umunsi Yesu agufitiye amakuru mashya. Ahubwo reka twumve ahantu ari. Reka dusome mu izina rya Yesu. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, igice ni icya 3. Daniyeli 3 umurongo wa 16. Dusome mu izina rya Yesu. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, igice cya 3, umurongo wa 16. Turaza kubabwira n'ahandi turi busome. Daniyeli 3:16 havuze ngo iki? Haravuze ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego basubiza umwami bati Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo, Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani, ariko naho itadukiza, Nyagasani, umenye ko tutari bukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Amen. Dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 6 umurongo wa 9. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, Matayo 6. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 6, umurongo wa 9. Aravuze ngo: "Nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Amen." Dusoreze mu rwandiko Paul yandikiye Timoteyo rwa mbere, igice cya 1, umurongo wa 12. Rwandiko Paul yandikiye Timoteyo rwa mbere, igice cya 1, umurongo wa 12. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo: "Ndashimira Kristo Yesu umwami wacu, wambashishije yuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa, akangabira umurimo we, nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa, bufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ni ryo kwizerwa, rikwiye kwemerwa rwose, yuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye w'imbere. Ariko icyatumye mbabarirwa ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri njye w'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Amen." Reka ndirimbe noneho, Mesi yamfashe yacurange, ndirimbire umwami Yesu. Haleluya, haleluya. Mbese imitima yanyu yiteguye kwakira ijambo ry'Imana? Ababyiteguye duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Manukaho gatoya. Nzamandirimba Yesu, vuga urukundo rwinshi rutagira akagero, urwo yadukunze. Nzamandirimba Yesu, vuga urukundo rwinshi rutagira akagero, urwo yadukunze. Bamubambye ku giti, wacungura isi yose, wa musaraba we w'imbabazi niwo njye nifuza. Haleluya, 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 n'umukiza. Haleluya, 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 Yesu n'umukiza. Haleluya. Haleluya, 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 n'umukiza. Ndashimira Yesu ko ari umukiza. Haleluya. Haleluya. Kandi indwara isi idakiza, indwara z'umutima, indwara z'ubugingo, indwara z'imbere zitabonwa muri microscope, izo ndwara nizo Yesu akiza. Ndumva ikirere gihari ari cyiza. Haleluya. Kandi nta kuntu kitaba cyiza turi kuvugamo umwami mwiza. Niba utarabyakira ngo ubishyikire, ndi gusenga ngo umwuka wera abikwegereze, bibe hafi yawe, biturane nawe, bibe mu mutima, bikwegere. Hari igihe ibihe byiza biba bisa n'ibiri kure y'umuntu, ariko ndi gusenga ngo Umwuka Wera abikwegereze, uturane nabyo. Haleluya! Habaye umunsi wishimye mu ijuru, Yesu yitanga ngo agere mu isi, aza kubyarwa n'umwari utunganye, uwera atura ababi. Dore urukundo rwatumye mpfira ibyaha byanjye, abihamba mu mva, maze arazuka ngo ampuze nasi. Nagaruka nzamushimiza. Haleluya! Haleluya! Habaye umunsi Satani aratsindwa, ntiyaheza Yesu mu gituro, uko arazuka, urupfu arutsinze, none ari mu ijuru iburyo bwa Se. Dore urukundo rwatumye apfira ibyaha byanjye, abihamba mu mva, maze arazuka ngo ampuze nase. Nagaruka zamushimira ibyo. Turashimira Yesu ko yapfuye akazuka. Ahimbazwe. Imva z'abandi ziracyamezeho ibyatsi, Ndiyo. ariko Yesu yarapfuye arazuka, ariho ntagipfa. Imana ibahe umugisha. Tugiye kuganira aya magambo Umwami yampaye kubabwira uyu munsi, kandi si ubwa mbere muyumvise, ariko Umwuka Wera yayahaye ibindi birungo kugira ngo aze kongera kuryoha. Yesu ashimwe! Umwuka Wera ni umutetsi mwiza uzi gutegurira itorero. Bibiliya ntekereza ko nta yindi izandikwa keretse ama commentaires ayitangwaho n'abahanga bagenda bavumbura ibindi, ariko babikuramo hano, babikura muri iki gitabo. Umumaro w'Umwuka Wera ni uko akomeza kuzana izi nkuru ziryoshye. Hari inkuru mu matwi yawe utagikenera kumva kubera zabishye, zarakubihiye, iz'abagukunze bakakwanga, iz'ubucuruzi ukuntu wacuruje ugahomba, iz'ukuntu wakoze akazi, iz'ukuntu wize. Izo nkuru zose zirasaza, iz'ukuntu wari umukobwa ukaba umugore, ukuntu waje kubyara, ukuntu umaze gusaza. Izo ni inkuru zisaza, ariko iki gitabo kimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi, Umwuka Wera ahora akigira gishya, agihereza ubuzima, agiha ubuzima, ku buryo ngiye kubwiriza ubu nonaha na mwene data nabwiriza murumva bihaye ubuzima. Akandi kantu yakoze Umwuka Wera, yadushyizemo ideni ryo kubikunda. Ntibyuzura, ahantu bibikwa ntihajya huzura. Stock ijambo ry'Imana rijyamo ntirijya ryuzura. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo: "Nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye ngo kugira ngo ntazagucumuraho." Haleluya! Tugiye kuganira rero aya magambo y'aba bahungu musanzwe muzi, ariko Umwuka Wera yongeye kubamishuraho ibintu bikomeye, afite intego ivuga ngo kubaho mu isi y'ukuri, mu isi y'ikinyoma, kubaho mu buzima bw'ukuri mu isi y'ibinyoma, kubaho ubuzima bw'ukuri kandi uri ahantu mu binyoma, uri muri système y'ibinyoma. Haleluya! Yohana mu nzandiko ze yandika, niba ari urwa mbere cyangwa urwa kabiri sinibuka neza, yaravuze ngo Satani ni we se w'ibinyoma, ni we se w'ibinyoma byose. Ndagira ngo mbabwire ngo système y'isi ibi mubona, isi igizwe n'ibintu byinshi bitandukanye. Système y'isi, ubwo urakuramo akawe. Uburyo isi yubatse, yubatse mu kinyoma guhera icyaha cyinjira mu isi. Kuva uwo munsi Satani yubatse système y'ikinyoma, irarambye, imaze imyaka myinshi, amamiliyoni y'imyaka, isi yubatse mu kinyoma. Ariko kuko Imana ari nyakuri, yashatse uburyo bwose yakongera ikubaka ukuri mu isi. Aleluya! Kubera ko Imana ari nyakuri. Ubundi hari ibintu bine biranga Imana, hari caractère enye ziranga Imana zikomeye, itazigera igira ikindi kiremwa cyose izihaho. Caractère ya mbere, imiterere y'Imana ya mbere, Imana ni urukundo. Ntabwo Imana igira urukundo, Imana ni urukundo. Haleluya! Imiterere y'Imana ya mbere ikomeye itazigera igira ikindi kiremwa cyose ihaho, Imana ni urukundo. Ariko Merci wavuye kuri piyano, wa icara hafi yayo. Upfa ukuntu umuhungu ejo bundi yaririmbye. Haleluya! Imana ize kumfasha muri iri teraniro. Yararirimbye aravuga ngo: "Iby'urukundo rwawe Yesu we byananiye kubyumva. Mpora mbisoma, nkabyumva babyigisha, nkabikurikira, ariko sinyurwa. Byibaza ku manywa, nkageza ubwo nsinzira, nkabibyukana, sindabishyikira. Nabuze n'umuhanga wabisobanurira neza. Babivugwaho agace gato gusa, nkumva sinyuzwe. Iby'urukundo rwawe biraremereye cyane, ubwonko bwanjye ubanza butabibasha. Ni wowe wenyine gusa uzi gukunda, abandi turagerageza, oh, ni ukugerageza, ariko wowe Mwami wanjye gukunda urabizi. Yesu we, urabizi." Imana ni urukundo. Imana ntigira urukundo, ahubwo ni rukundo. Niyo miterere yayo, niko iteye, ni urukundo. Icya kabiri kiranga Imana, iyo muhuye ubimenya ko ariyo Imana, ni imbabazi. Uwacu ejo bundi yararembye aravuga ngo: "Nuko ngihamagara, imbabazi ziwe ziritaba. Ntaragira icyo mvuga, zirampobera, ziti: 'Ngwino usange mutima nkunda cyane, ndakubabariye.'" Imana ni imbabazi kugera ubwo uyihamagara zikaba arizo ziza. Amen. Haleluya! Dawidi we yahishuriwemo agace gato, aravuga ngo: "Mu bintu nabonye byunguka," ngo ni imbabazi z'Imana. Imbabazi zayo zihora zunguka uko bwije n'uko bukeye. Kane, indi miterere y'Imana, iya kane, iya gatatu, pardon, iya gatatu. Haleluya! Amen. Imana irakiranuka muri byose. Irakiranuka, irakiranuka, irakiranuka. Imana iyo yemeye kuba umupfakazi iba yabikoze mu gukiranuka. Imana iyo yemeye ubupfubyi iba yabikoze mu gukiranuka kwayo. Amen. Imana yemeye ubura amafaranga iba yabikoze mu gukiranuka. Iyo yakinguye ngo amarembo y'uburwayi yinjire iba yabikoze mu gukiranuka. Niyo wacuruje ukunguka iba yabikoze mu gukiranuka. Imana irakiranuka. Mu isi nta muntu ushobora gukiranuka, ariko iyo Imana yatwambitse umwambaro wayo witwa gukiranuka, turabishobora muri Kirisito Yesu. Haleluya, haleluya! Dawidi amaze gukora icyaha yaravuze ngo: "Mana yewe, igitumye mbabarirwa, igitumye nakiriza imbabazi zawe, ni uko wamenye kera, kandi ibyambayeho byose byabayeho kugira ngo werekane kukiranuka." Imana irakiranuka. Uri Imana ikiranuka muri byose, ku buntu. Gukiranuka muri byose kubu ni namutegeka. Icya kane kiranga Imana gikomeye, Imana ni umucamanza utabera. Haleluya! Amen. Imana ni umucamanza utabera. Ibintu byose ikora, urubanza ica ntirubera. Mu rukiko rwayo nta muntu uyirega, ntawe uyibaza ngo ukoze ibiki. Irigenga, irihagije. Uyu munsi ihamagara bamwe bagapfa hano hirya muri maternité bari kuvuza impundu ngo havutse umuhungu. Ni umucamanza utabera. Haleluya! Rero kubera Imana uburyo yubatsemo ibintu byayo, ni ibintu by'ukuri, ni ibintu bifite réalité, bigaragara, bifatika. Satani yubatse ikinyoma kugeza ubwo yavuze ngo uyu muntu ushyize mu isi, uyu muntu waremye ntahari. Uwo ni Satani yabwiye Imana ngo uyu muntu waremye ntahari, nzakubabaza kugera ku kigero uzicuza icyatumye urema umuntu. Yohana abyerekwa, abona Satani ava mu ijuru, yaravuze ngo ubonye ishyano wa si we, kuko umanukiwe n'umwanzi afite umujinya muke. Munyikirize n'abakunzi. Ubonye ishyano wa si we, kuko umanukiwe n'umwanzi afite umujinya mwinshi. Satani aza yari azi ko aje gusenya ibintu Imana yubatse, kuko ari umunyabinyoma. Asanga nubwo A yapfuye, Imana irimo irategura B. Imana ni umuteguzi mwiza udashobora gufailinga ngo ananirwe, ntibibaho. Haleluya! Imana ntijya inanirwa, nticogora, ntinanirwa. Ihora yiteguye gutabara no kugirira neza abayizeye, abayiringiye bose. Kuva icyaha cyakinjirana Adamu na Eva muri Edeni, système y'ubuzima bw'umuntu yajemo ikinyoma, izamo ubucakura, izamo ubutindi, izamo ibintu tutamenya ibyo ari byo. Niyo mpamvu tubayeho mu ngaruka zisa gutya. Ni système y'ikinyoma umwanzi yazanye mu isi. Aramubwira ngo Eva, Imana yarakubeshye, yababujije kurya ibi biti, nayo ibizi neza. Icya mbere, nimurya kuri iki giti amaso yanyu azahweza mumere nkayo. By'ukuri ntabwo Imana yaremye umuntu ngo amere nkayo completely, ahubwo yamuhumekeyemo umwuka wayo kugira ngo yende kugira ubuzima nk'ubw'Imana. Hanyuma rero Satani abwira Eva, aramubwira ngo ibi bintu Imana yubatse yarababeshye, hari ibintu yabahishe mutari muzi. Nimurya kuri iki giti yababujije, amaso yanyu azahweza mumere nkayo. Eva ati se kumbe ibi bintu Imana yaduhishe. Ngo aragenda, arasoroma, ararya, arahweza. Salle à manger ye ayiteguraho imbuto z'igiti Imana yamubujije. Njya nibaza ahantu Adamu yari yagiye, ariko buriya yari yagiye gushakisha nk'abandi bagabo. Ahageze asanga ku meza hariho imbuto z'igiti Imana yababujije, ararya, ngo amaso yabo ahita ahweza. Uhereye uwo munsi ikinyoma cyinjira mu isi. Imana ije mu mafu ya ni munsi nk'uko yari isanzwe iza, ngo bumve imirindi yayo, bamenye uko igenda. Reka mbabwire, nubwo umuntu ashobora kugwa, ntashobora kuyoberwa uko Imana igenda. Arererere. Ujya gusambana ubizi uko igenda, uribuka ubizi uko igenda. Ikimenyetso ni uko ugendana umutima ukubwira ngo ibi bintu ugiye gukora si byo. Umuntu yica umuntu abizi neza ko ibintu ari gukora atari ibyo, akemera akabikora. Adamu na Eva ngo bumvise imirindi y'Imana, baravuga ngo iyi Imana niyije, tuzi uko igenda, tuzi uko ivuga. Uyu munsi Imana iguhishurira uko ivuga, iguhishurira uko igenda, iguhishurira imikorere yayo, ariko iguhe n'umutima uciye bugufi kugira ngo umenye ibyo ikunda. Twese haleluya! Irabahamagarira, bavuga ngo mbese murihe? Baritaba ariko bagiye. Erega ntaho wayihungira. Dawidi yaravuze ngo niyo nazamuka nkajya mu kirere, ngo wansangayo, mbese naba ndi kuza muri ofisi yawe. Ngo nagenda nkagera ku mpera y'isi, ngaho naho wahambona. Ngo niyo namanuka nkajya ikuzimu, ngo ijisho ryawe ryaba rindeba. Erega uri mu bwatsi bwayo, ntaho uzayihungira. Irabahamagara ngo: "Murihe?" Barayibwira bati: "Twumvise iminindi yawe turiruka." "Mwirukiye hese ko hose ari mu kwanjye? Mwagiye he kwe? Basi si ibyo bintu mwambaye ni ibiki?" Baramubwira ngo: "Twebwe uwo twahwejeje amaso, twariye kuri cya giti watubujije, amaso yacu arahumuka, twirebye tubona twambaye ubusa." Imyaka Adamu na Eva bari bamaranye, Bibiliya ntivuga igihe bari bamaranye, bari bataribona bambaye ubusa. Ngo ariko bamaze gukora icyaha, ngo bisanga bambaye ubusa. Barababwira ngo: "Burya wibagiwe kutwugurira imyenda. Twagerageje uko dushoboye, twashyizeho utuntu two kwirengera." Imana irabaza ngo: "Mbese ubwo ntimwamwariye kuri cya giti nababujije?" Adamu ati: "Ni umugore wampaye." Eva ati: "Nanjye ni ya nzoka washyize hano." Rubura gica, habura usaba imbabazi. Ikinyoma cyinjira muri buhereye uwo munsi, kuko Imana idatsindwa, kuko Imana idatsindwa, ihita ishaka igisubizo hafi aho. Bugufi bw'aho icyaha cyawe cyabereye hari igisubizo. Muri Kirisito, muri Yesu harimo igisubizo. Bibiliya ngo Imana yica imwe mu nyamaswa zari aho hafi. Amaraso ya mbere yamenetse mu isi yasobanuraga igitambo cya Kirisito, ko Imana izamena amaraso y'umuziranenge, inyamaswa itagize uruhare mu gukora icyaha, amaraso yayo arameneka kugira ngo Adamu na Eva bambare. Icyakora ingaruka z'icyaha zibasohora mu ngobyi ya Edeni, kuko Imana ari umucamanza utabera. Yari yarababwiye ngo: "Nimukore ibi, ni ugupfa muzapfa, kandi nzabirukana mu ngobyi yanjye mugende." Yarabikoze, ariko imbabazi zirabaherekeza, imbabazi zirabaherekeza. Hari umuririmbyi wo mu gitabo cy'indirimbo mu gushimisha yararirimbye, aravuga ngo: "Yaje kunkiza gifite inkovu nyinshi z'amahwa n'iz'icumu n'iz'imbereri, mpimbaza Umucunguzi. Nari mu isayo y'ibyaha, aramfata aransayura. Nari mu mwijima ukomeye, none aramurikira." Adamu na Eva bava mu ngobyi ya Edeni, barasohoka. Ngo uwo munsi Imana ihashyira marayika w'umukerubi ufite inkota yaka umuriro, iramubwira ngo: "Uhagume kugeza igihe uzacungurira abantu banjye azagarukana abo yacunguye, nkabasubiza muri Edeni yabo." Tuzasubirayo, tuzajyanayo na Kirisito, tuzajya ku giti cy'ubugingo. Munyikirize haleluya. Hallelujah. Ah, tuzajyayo, marayika azavaho twinjireyo, tuzarya kuri cya giti cy'ubugingo. Hallelujah. Ngo n'amababi yacyo avura indwara. Ah, kandi ndabona musa n'abantu tuzajyanayo. Uhereye uwo munsi umuntu atangira kuba inshakura, abantu batangira kuba abagome, ubwicanyi buraza, isi y'ikinyoma ibirinjiye. Kayini aba yishe murumuna we Abeli. Imana iramubaza ngo: "Murumuna wawe ari he?" Ikinyoma umva ikinyoma, aramubwira ngo: "Ese ngo ngenda umurinzi wa murumuna wanjye?" Ikinyoma gitangira ubwo. Isomye mu Itangiriro 6. Ndashaka kuza kugera kuri aya magambo. Yewe, muhumure, ntabwo nibagiwe intego. Haleluya. Abantu ngo baba babi. Mu Itangiriro 6, uhasoma umurongo wa mbere, ngo abantu baba babi, Imana yicuza icyatumye irema umuntu. Abantu baba inyamaswa, bakora ibintu Imana itateganyije. Kugira ngo umenye ko watangiye kuba umwanzi w'Imana ni igihe ugendera mu bintu Imana itateganyije. Aka kantu ndakakubwiye, Umwuka Wera azajya ahora akakwibutsa kugira ngo umenye ko watangiye kuba umwanzi w'Imana ni igihe ugendera mu bintu Imana itateganyije. Urugero, niba Imana ivuga ngo kugira ngo umuntu abeho, kugira ngo umuntu yongere aremeke mu isi y'ibifatika, biologiquement, ni uko umugabo n'umugore bahura bagatanga intanga zabo zikarema umuntu, wowe ukavuga ngo: "Ngewe umugabo nzahura n'umugabo, nanjye umugore nzaryamana n'umugore," menya ngo watangiye kuba umwanzi w'Imana, urimo uragenda wikongereza uburakari bwayo. Iteka iyo ugendera mu murongo Imana itashyizeho, uba urimo uratangira kuba umwanzi w'Imana. Reka mbabwire. Mu byaha byose bikomeye, ibyaha byose bikomeye birenze ubusambanyi, birenze kwiba, birenze kwica, ibyo birakomeye kuri wowe. Ariko mu byaha byose bikomeye mu isi Imana yanga, Imana yanga umuntu utayumvira. None reka mbabaze, mu isi y'ibigaragara, ari Yona wahunze Imana yanze kujya kubwiriza, ari na Dawidi wasambanyije muka Uriya akanamwica, ninde wakoze icyaha gikomeye mu isi y'ibigaragara? Apana mu mwuka, mu isi y'ibigaragara ninde ufite icyaha gikomeye? Tujye guca urubanza nk'abantu, twavuga ko ari nde wakoze icyaha gikomeye? Ni Dawidi yasambanyije umuntu, yashimuse umugore w'abandi, arangije yica n'umugabo we. Hanyuma Yona kiroroshye. Ariko mu isi y'umwuka uzi ikintu gikomeye? Ni ukuba Kristo ashaka gukiza abantu ukanga kujyayo. Mu isi y'umwuka Dawidi biroroshye kumutabara, ariko gutabara Yona birasaba ngo ajye mu nda y'ifi, kuko ari kuburizamo umugambi w'Imana. Bizakuvuna cyane. Imana nikubwira ngo we gucuruza ugacuruza, uzaba uri mu bintu Imana itateganyije, uzavunika, uzagaruka uyishaka. Bizakuvuna. Imana nikubwira ngo uyu mukobwa si uwawe, sinshaka ko mubana, iyo ukibeshya mukabana uzavunika mirere na mirere, kubera wagiye mu nzira Imana itagutumye. Wowe uri mubi kuruta uwasambanye, kuko kutumvira Imana nicyo cyaha kibi gikomeye imbere y'ibintu byose. Niwo muzi mubi usharira, utuma abantu basuzugura Imana bagakora n'ibindi byaha byose. Iyo Adamu na Eva bumvira Imana bari gukomeza bakabaho muri Edeni, ariko kuko banze kuyumvira byabakururiye izindi ngaruka zose z'ibyaha, ibyo mubona n'ibyo mutabona. Imana iduhe kuyumvira. Munyikirize amen, munyikirize haleluya, munyikirize haleluya. Kumvira Imana ni ipfundo ry'ibintu byose mukeneye mu buzima bwanyu. Imana nivuga ngo byara, ukavuga ngo njye sinzabyara, ufite ibibazo. Tangiye kwibureminga ngo njye ntabwo ndi koperative izarera abana, sindi ikimina. Irimo iravuga ngo byara ukabyanga, noneho ubwo wowe nayo tuzabona ufite imbaraga. Wowe uri mubi kuruta uwasambanye. Kuko Imana yabwiye Sawuli, iramubwira ngo Sawuli, ninde wagutumye kuza gutamba usanzwe udakora uyu murimo? Ninde wabikubwiye? Arabwira ngo nabonye abanzi bacu badutugirije, kandi mbona urugamba rukomeye, nihitiramo gutamba ibitambo kugira ngo dutabare vuba. Iramwanga ariko Sawuli uratinyuka ugakora umurimo utahamagariwe. Wowe uri umwami ntabwo uri umutambyi. Kuko utanyumviye, iramubwira ngo kunyumvira gusa biruta ibitambo. Ndashima Imana ko muri kunyumva. Haleluya, haleluya. Imana niba idashaka kusiga izo nzara, ntabwo nje kukwigisha doctrine z'idini. Ariko niba Imana itabishaka ntubikore. Imana niba idashaka ko wambara ikanzu iyi, no yikuremo, umenye ngo kuba Imana ibivuze, kuyumvira gusa bingana no gukora ibyo ishaka. Uri Kigali, Imana yarabivuze, uharuha cyangwa uri umuntu uri aho gusa wa bure. Abarokore bafite ibyaha byo mu ibanga, kandi iyo mubonye indaya za hano hirya muravuga ngo mbega indaya we, kandi nimwe babi kuruta abandi bose, kuko mutunze umwuka wo kuyumva ariko ntimuyumvire. Indaya muyo muziretse, abasambanyi mubareke, abasinzi mubareke, ntimunabacire urubanza, kuko abarokore mufitanye urubanza rukomeye n'Imana, kuko yaravuze murumva ariko ntimwakora ibyo yavuze. Hanyuma rero si uko mutasenze, si uko mutabyina, si uko mutaririmba, ahubwo mufite ikibazo cy'amatwi. Alo? Ikibazo cy'imyumvire, ku buryo umuntu ashobora kwemera mwihangane, nose ndavuga iki umwuka wera adashaka kumvuga. Haleluya, haleluya. Ikinyoma ni kibi. Reka mbabwire ukuntu uzamenya ukuri. Ndaza kugera kuri aba bahungu. Ni igihe wicaranye n'ibintu byose bigukikije, ukaganira nabyo. Amen. Ibintu byose bikuri iruhande ugomba kuganira nabyo, ukiheraho: umusatsi wanjye urimo ukuri? Kugira ngo umenye ukuri mu kuri, ni igihe wajya gusukisha ukamenya ngo aya mafaranga nayakuye, yavuye mu zihe nzira. Ubwo uganire n'umusatsi, sibyo? Umanuke ugere mu maso, uganire n'igice cyawe cyo mu maso: maso yanjye, mubiri wanjye, amavuta nisiga ni ayanjye? Ndi umunyakuri kuri yo? Ubwo urimo uriganiriza kugira ngo uneshe ikinyoma. Haleluya! Imana ishimwe ko mwaje gusenga. Munyikirize haleluya. Kugira ngo uneshe ikinyoma, reka mbabwire akantu gakomeye gakomeye. Kugira ngo Satani akwinjize muri système ye, aguhuza n'ibyo ukunda, akabigukundisha, akakwigisha n'inzira uzanyuramo kugira ngo ubibone kandi Imana itarabiteganya. Yesu ashoje amasengesho y'iminsi mirongo ingahe, yaramwegereye, aramwanga: icyifuzo mbona gikomeye ufite ni ibiryo. Ntabwo kuba wambaye ikanzu imwe si icyifuzo, ahubwo ikanzu imwe wayambura ukayigurisha, ukambara ubusa cyangwa ukajya kwiba kugira ngo ubone ibiryo. Aramwanga: icyifuzo usigaranye mu masengesho yose wasenze, ukeneye kawunga, ukeneye umutsima wo kurya. Amasengesho y'iminsi mirongo, none mwe mwaje saa 9 gusenga, saa 8. Yesu asoje ay'iminsi mirongo. Ni umwana w'Imana, mon cher, tugira ngo ni rupigapiga nka Joseline. Ni umwana w'Imana, asoje aya 40 jours sec atarya. Bibiliya iravuga ngo ayasenga atarya, atanywa. Nta biriho, mutazambeshyera na Bibiliya. Asenga atarya iminsi 40. Wowe waje saa 8 ku wa gatatu kandi amateraniro atangira saa 3. Noneho tekereza ukuntu wowe Satani azaza. Yesu yaje asoje 40, wowe uza saa 9 gusenga, kandi ari mu isi urimo, yari ari mu isi urimo, yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye, yaryaga nk'uko urya. None wowe, yari yambaye umubiri nk'uwo wambaye, yari akeneye kubaho nk'uko ubayeho. Nibyo yari abikeneye, ariko yari azi igihe cyo guha Imana akagikora neza, n'igihe cyo guha abantu akagitanga neza. Asoje amasengesho y'iminsi 40, Satani arambwira ati: mu byifuzo byose wasengeye, ikibiryo nta kirimo, ariko kuko nkwizeye, twabanye mu ijuru, ndabizi ko ujya ukoresha ijambo bikabaho. Ingingo y'ukuri: abagabo babiri baziranye ariko batangana mu mbaraga. Afashijwe mwene gitare. Haleluya! Baraganira, umwe aravuga undi arasubiza. Aramubwira ngo haranditswe ngo iri buye wabishobora kurihindura rikaba umutsi, ukarya ntiwicwe n'inzara. Amuha ingingo yo mu byanditswe, Yesu nawe ajya mu byanditswe. Système y'ikinyoma ntimuzayishobora mutazi ibyanditswe. Uzahura n'umuhungu w'igipfu akubwira ngo mwene so nakurarikira, ngo kandi ibyo ufite byo kumuha bikuri hafi ubimuhe. Nutagira undi murongo umuvuguruza, uzakuramo ijipo. Kandi uze hano uti afitiye byinshi. Yesu aramubwira ngo ibyo byanditswe uvuga nge ndi nyirabyo, ni nge jambo. Aramubwira ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa kandi k'Imana. Aba aramusubije, aravuga ati icya kawunga uragitsinze. Twagiye ku cya kabiri. Aba aramubwira ati tuzamuke ku gasongero k'inzu. Muri Zaburi haranditse ngo izategeka abamarayika bagusame, ngo nta n'ibuye rizemera ko rigusitaza, ngo nta n'igufwa ryawe rizavunika. Yesu ati tujyeyo nta kibazo, naho ndahaguhera ikindi gisubizo. Tugende. Ngo baragenda, ngo bagerayo, ahagararayo, arambwira ngo nkubwire Sata, njye nawe turaziranye, ntago bibaho. Nubwo byanditswe gutyo gusa, haravuga ngo ntukagire indi mana yose, ntukagire ikindi kintu cyose uramya, ujye uramya Uwiteka wenyine. Nubwo byanditswe ngo bazansama, ariko sinabikora, inshuka. Amwe ati tujyane n'ahandi. Yesu ati tujyeyo, naho ndakunesha. Ndashimira Yesu uhora anesha. Twamukomera amashyi bigakunda. Ayo mashyi ni aya Yesu. Munyikirize haleluya, munyikirize haleluya. Aramujyana ngo amumurikire ubutunzi bwose bwo mu isi, amwereka ama etaje, amwereka amasoko arimo ibitenge byiza, arimo ibintu byiza, amwereka abagore n'abagabo beza, amwereka banki zuzuye amafaranga, amwereka amasahabu, amwereka ibintu byinshi. Aramubwira ngo nupfukama ukandamya, ibi bintu byose narabigabanye n'ibyanjye, nupfukama ukandamya byose ndabiguhereza, nzaguha ikivewiti ukigendamo ari kugenda mu kinyo. Mwanyikirije ko n'abaku. Nzaguha uruvewiti, abantu bose b'indera ujye ubaheza, ubemeza, ariko yaravuye mu kinyo. Nzaguha inzu nziza uyibemo, uyibanemo n'umugore n'umugabo, ariko ari inzu yo mu kinyo, amafaranga yayo warayabonye usambanye. Nzakwambika neza uberwe, ariko imyenda ufite ikigabo kiyikugurira. Ariko ngo nupfukama ukandamya, ibyo mu isi byose ndabiguhereza, kandi uzaba uri fier. Urabona kugenda muri kivigo, kugenda mu kivewiti, kuba ukaze ujya Dubayi buri munsi, ariko ufiteho ikigabo kikugurira cyangwa ikigore. Urumva utazaba uryoshye? Yesu aramureba ati sinzaba ndyoshye, naba ndyoshye ndi mu kinyoma. Arambwira ngo ubutunzi bwose ureba, ninjye Jambo, ninjye nabiremye. None ibintu uri kunshukisha ni ibyanjye, wowe warabigabanye, ariko ubigabana bihari. None se wari kugabana ibidahari? Wagabanye ibihari. Byaremwe nande? Ninjye wabiremye. Ayo tata we. Niba hari umugabo wasebye ni Satani uwo munsi. Ayiga we, ngo aramureba, aranga turansinze wa. Aramubwira ngo ntabwo napfukamira akawunga, jyewe sinapfukamira ibishyimbo n'ipantaro, sinapfukamira amata, sinapfukamira irindazi, oya, naba ndi fake. Amasengesho nsoje ntabwo ari ayo gupfukamira ijipo. Hari ibindi bintu ndimo ndabona umusaraba. Aramubwira ngo njyewe ibyishimo nzagira, sinzagira ibyishimo kuko ntunze ibimodoka byinshi, ntunze amazu menshi muri Kigali. Ibyishimo nzagira si uko mpembwa amafaranga menshi mu kinyoma. Ibyishimo nzagira ni ukubona Joseline arimo arabwiriza naramucunguye. Aramubwira ngo genda Sata, n'undi munsi ntuzongere kumenyera, ni njyewe muremyi, ndi Uwiteka Imana yawe, ntuzongere kugerageza Uwiteka Imana yawe. Ngo Satana amuva imbere asebye, aravuga ariko sha nkuteze ikindi gihe. Uza ahandi yaramuteze, ngo yaramutegeye ku musaraba, aravuga ngo nzagukubitisha inkone, umubiri ubyumve, igufa ribyumve, byinjire mu marangamutima, uzababara, uziruka, umusaraba uzawuta wiruke. Burya yaramuteze ku musaraba. Ikimenyetso ari Getsemane arimo arasenga, yabwiye papa wacu, aramubwira ngo papa ndumva naniwe, ndumva naniwe pe, ntabwo nari nzi ko ibintu wanzanyemo ari ibi. Burya yari ananiwe, yari acogoye. Abwira data, abwira papa wacu twese, arambwira ngo papa ndumva nagaruka aho ngaho, biranze, biranze, birananiye, byo gucungura ndabona bigiye kumvamo. Arambwira ngo ariko ndumva umutima ukibikomeje, ariko iki kibiri gifite intege, ndimo ndareba inkoni bagiye kunkubita. Bari abahungu bari bazi gukubita, bari abahungu bazi guhana, baramukubise arabyumva, amaraso amushiramo, baramukubita arabyumva. Ngo muri uwo mwanya akivuga iryo jambo, ngajya kumva yumva marayika araje, araza aramubwira ngo oya wicogora, subirana imbaraga, jya ku musaraba ubyemere, ucungurire Imana itorero, byemere ubikore. Haleluya. Biravuga ngo amusapurayingamo izindi mbaraga. Muri aya masengesho Imana igusubizemo izindi mbaraga, ngamushyiramo izindi mbaraga. Yesu ahita avuga ati papa uzi ko bya bintu bikunda byashoboka, ndabyemeye gucungura itorero. Ahita azamura amaboko ati: "Ndabyemeye." Satani yakururaga, yazuminga ngo umusaraba, akazuminga ikamba ry'amahwa. Umusore w'imyaka 30 kwirirwa yambaye ubusa umunsi wose, ikimenyetso. Urebe ukuntu isi yabitinye, ikamuhishira ubusa, ikamushira ubwambure bwe, ngo babonye Yesu bamujyanye ku musaraba. Ukwezi n'izuba biraganira n'inyenyeri, biravuga ngo: "Ntabwo twakemera uyu muntu akomeza kwambara ubusa." Ntitwakemera abasambanyi bamureba yambaye ubusa atarigeze asamba. Ntitwakemera ngo biraganira. Izuba ribwira umwijima, riravuga ngo: "Mbaye mpunzeho gatoya amasaha 3, ndagaruka ntari kureba iby'uyu muhungu." Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Izuba ryitegereje umuremyi waryo, riravuga ngo: "Njyewe uwandemye murebe yambaye ubusa." Inyenyeri n'ukwezi biraganira, biravugana ngo: "Umuremyi wacu baramwangije, baramubabaje, henga duhunge." Ngo birahunga, haza ubwira kabiri. Ngo birahunga, haza ubwira kabiri. Ubwo nibwo yabwiye Imana ari ku musaraba, abwira papa wanjye, aramubwira ngo: "Papa, noneho byose ndabirangije, ibyo wantumye byose ndabifunitse, ngibi mu musaraba, nabyemeye." Ngo barimo baramudiha, bamukubita, bamujomba icumu, abwira data ngo: "Ubababarire kuko batazi ibyo barimo barakora." Umwuka urahera, arapfa, aratanga. Ndashimira Yesu wemeye isoni z'umusaraba kugira ngo ambone. Inzandiko z'indega zari nyinshi, Babuloni yose yamenye izina ryanjye, ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuyeho urubanza. Ariko nyuma yo gupfa kwe amaraso ye yankuyeho urubanza. Sinyiritse abantu bifuza ko mbacyo, ahubwo ni icyo Imana ishaka ko mbacyo. Reka mbabwire, narahindutse, yamenyeye neza. Izina rishya. Reka mbabwire, narahindutse, yampinduye izina, amirindisha amaraso yamenetse, yankuyeho urubanza. Naramuhoye, ndaririmba, kuko nzi yuko nababariwe. Haleluya. Ay. N'imibabaro. Yarambohoye, ndaririmba, kuko nzi yuko nababariwe. Haleluya. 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 Shima Imana, mutima wanjye we. Shima Imana, mutima we. Shima Imana, mutima wanjye we. Oh, Shima Imana, mutima we. Imana yashyizeho ukuri, irakudekarara, irakwerekana muri Kristo. Imana yerekanye ukuri kwayo muri Kristo Yesu. Rero iri jambo twasomye ni abahungu. Abapfumu n'abarozi bose, afite ibigirwamana aho ngaho. Nicyo kimenyetso cyerekana ko Imana yabanaga nayo batayizi, Imana rurema. Ariko abahungu bavana nayo i Buyuda, bavana nayo, bazana nayo, kubera Imana ari umutungo wimukanwa. Bayivana i Yerusalemu, bayizana i Babuloni. Nturakizwa. Igihe cyose uhinduriwe situation de vie, uhinduriwe uburyo bw'ubuzima, Imana ukayisigaho wari uri, ukagenda mutajyanye, nturakizwa, nturayimenya. Igihe cyose Imana utarayituza mu rugo ngo iture mu mugabo wawe, iture mu mugore wawe, iture muri gaze, ihicare, ibe ubuzima, iganire n'amasafuriya yawe, iganire na garde-robe yawe, cyangwa malle, cyangwa bitewe n'icyiciro cy'ubudehe aho ubika, simpazi. Igihe cyose Imana itaraganira n'ibyo utunze, Imana nturayigira. Igihe cyose uvuye mu ntara ukajya ahandi hantu, uhinduye uburyo bwo kubaho, Imana ukayisigaho wabaga, nturayigira. Iyo uhinduye idini, Imana ntihinduka, hahinduka aderesi, ariko Yesu akagumaho. Doctrine, imyizerere, Eric, niyo yonyine ihinduka, ariko Yesu ntahinduka, ntahinduka. Nahindura nkava muri ADEPR najya muri indi dini, Yesu nkamugumana, kandi kuko Yesu ari umwimerere nakomeza nkakizwa. Ariko abantu bahindura doctrine bakagira ngo bahinduye na Yesu. Ninde wabashutse? Uko yari ari kera niko ari none, kandi niko azahoraho iteka ryose. Nushaka uzayahindura inshuro ibihumbi, ariko Yesu ntahinduka. Uko wamwubahaga kera uri ba muri rya rindi, aba ariko uzakomeza umwubahe uri na hano. Duhereze Imana icyubahiro we. Haleluya! Bya bindi yangaga na n'uyu munsi arabyanga, bya bindi yakundaga na n'uyu munsi arabikunda. Toza amatwi yawe kumwumva, kuko adahinduka nawe ntuzahinduka. Ibindi byose ni ibinyoma by'amadini, ibindi byose ni sisiteme y'isi, ariko Yesu ntahinduka, ahora uko yari ari kera na n'uyu munsi niko ari. Navuye i Kibungo uko nari muzi, na n'uyu munsi niko ari ndi i Kigali. Uko nari muzi, ibyo nari nzi yangaga ndi i Kibungo, nibyo nzi yanga ndi n'i Kigali. Icyakora uburyo bw'imibereho bwashobora guhinduka, ariko nkamenya ngo ubwo ngeze aha, ubwo kera namwubahaga ntacyo nambaye, none ubu nkaba nambara nkahinduranya mufite, nzamenya uburyo bw'imyambarire, menye ibyo akunda n'ibyo yanga, kuko ibyo yangaga kera nkiri mu cyaro ni nabyo yanga ndi i Kigali. Munyikirize haleluya. Ibyo ndabizi neza ko Yesu wo mu cyaro ari nawe w'i Kigali. Ibyo akundira abanyacyaro ni nabyo akundira abanyakigali, ibyo yangira abanyacyaro ni nabyo yangira abanyakigali, ibyo yangira abanyarwanda ni nabyo yangira abanyamerika. Uko yari ari kera na n'uyu munsi niko ari, kandi ntazahinduka. Abahungu baramwimukana rero, baramubwira ngo nubwo turi mu gihano cy'abami bakunaniye, bene wacu bakoze ibyaha na ba data, turagiye tutazi ibyo ari byo. Bari bakiri bato, hagati ya 16 na 18, bari bakiri abajene, bafite imyaka hagati ya 16 na 18. Hari abajene bakeneye kuryoshya nk'uko muryoheje mwa bakobwa mwe, namwe mwa bahungu. Bari bageze igihe cyiza cyo kwicara bakarya. Murabizi ababyeyi mwabyaye umwana wo mu myaka 16 na 18 aba akunze ibiryo. Ufite abahungu batatu bari muri iyo myaka, utegura isafuriya nini, baba bafite apeti, baba bashaka kurya. Twebwe noneho abakobwa ni igihe cyo kubyanga ngo turi kugarida tayi, ariko ku bahungu biba opose, ni igihe cyabo cyo kurya no gukora amatuza, no kuva ijwi ryatangiye guhinduka, batangiye kuba abagabo, batangiye kumera ubwanwa. Abo bahungu nicyo kigero bari barimo, bari bageze mu isi yo kwinjoyinga, mu myaka yo kwinjoyinga. Imana ibajyana mu bunyagano batinjoyinze, bamburwa ibyishimo by'isi, barabyamburwa, bajyanwa guhanwa na bene wabo na ba se na ba nyina basuzuguye Imana. Bajya i Babuloni, babwira Imana ngo twebwe ntituzaguhemukira, tuzakugendana, tuzakugendana. Ntuzabura abahungu bazima duhari. Tuzakugendana muri Kigali, tuzakugendana turi muri Amerika, tuzakugendana turi mu Burayi, tuzakugendana. Ntuzabura abahungu bakuramya duhari, bagambirira mu mutima. Munyikirize amen. Kandi reka mbabwire, ibyemezo byiza bifatwa ni ibyemezo bifatirwa mu mutima, ntawe uhamagaye. Ka erosi watandovaye. Icyemezo cyiza, mama, ufata ukagifata mu mutima umugabo atakizi, nicyo Umwuka Wera areba. Avuga ubwo uyu mugabo anciye inyuma, njye sinzabikora, sinzihimura, sinzamwishyura, nzakomeza nkiranuke, nzabona ineza y'Imana. Natanderera abana, Imana izabanderera. Natanyishyura minerval, Imana izayinyishyurira. Ngo bafate icyemezo mu mutima ntawe bahamagaye. Papa, ni igihe ufata icyemezo ukarahira ukavuga ngo nubwo umugore yananiye, nubwo umugore wanjye atabyumva, nubwo umugore wanjye agakiza kamunaniye, ariko ngewe sinzamwishyura, nzagambira mu mutima, irari rizaza, nzagira intege nke nk'umuntu, nzagira intege nke nk'umuntu wuzuye, ufite ibintu byose byuzuye bikenera umugore, ariko sinzabikora, sinzasambana, sinziba, sinzareba amaguru y'abandi bakobwa, oya, nzakomeza nkiranuke kugeza igihe Imana izampembera ko ndabaye umugabo udasanzwe mu isi. Uzi ikintu kizabikubwira? Nuko abantu bagutestinga bakagushyira mu munzani bakavanga, ariko abagabo nk'abo baracyabaho we. Abagabo bagira abagore babaca inyuma, bo ntibabaca inyuma, baracyabaho. Se haracyabaho umukobwa ushobora kubana na fiancé we bataryamana? Ukavuga uti ndahari, ndiho, ndahari, ndahari. Abandi bose bashobora gushira, ariko umuntu wafashe icyemezo cy'umutima akagumaho. Ariko uyu munsi nafashijwe Imana, munyikirize amen, duhereze Imana icyubahiro. Icyemezo cyo mu mutima ni uguturana n'akabari ntukinjiremo kandi ubizi ko karimo ibyo ukeneye, ukaganira nako mu mutima ukakabwira ngo kabari ndabizi urimo byeri, urimo pirimusi, urimo ve, urimo za Bavaria na za Skol n'ibindi byose birimo, ariko njyewe umutima wanjye wafashe icyemezo, nzanywa igikoma, nywe ji, nywe amazi, nywe icyayi, nimbibura nzaryama, nimbona n'ababingurira kuko nta mafaranga mfite, oya, mutima wanjye nafashe icyemezo, naramaramaje kujya mu ijuru. Ntabwo ngo kugira ngo Satani agushoboze, agutegera mu byo udafite kandi ufite uburyo bwo kubibona. Kugira ngo Imana igushobore, uyitegera mu byo udafite, ariko ukagira ibyiringiro by'uko ibyo udafite none ejo uzaba ubifite. Haleluya. Abahungu bajya i Babuloni, barahaba, ngo babaha ibiryo, babaririza amakuru yabyo, basanga ibiryo by'i Babuloni babirya bavuye muri Nyabingi, batekera mu ngoro ya Nyabingi. Uzi ikintu cyatumye umwami ahindura amazina yabo? Mundebe mbabwire amakuru, ndasoza mu kanya, ntago ntindi, inyuma yanjye hari umwigisha. Munyikirize amen. Kandi nawe dukeneye kumwumva. Uzi ikintu cyatumye bano bahungu babahindurira amazina? Reka nkibabwire. I Babuloni bagiraga amazina asanisha n'ibigirwamana byabo. Wabyara umwana ukamwita Nyiranyabingi, ukamwita Nyirantuze, Sentuza, kugira ngo usanishe n'Imana y'iwanyu, kuko ari byo bizeraga. Noneho bazana aba bahungu bafite Imana, basanga amazina yabo ntahuye n'amazina y'abana babo. Ubahamagaye muri Nyabingi ntiwababona, ubahamagaye mu Bitega ntiwababona, bafite iyindi Mana yo mu ijuru. Bahamagara Ananiya, bakabona Ananiya ntari kuza. Se ibi ni ibiki ko duhamagara uyu muhungu ntitumubone muri system? Bakabahamagara ngo bazi ko bari kubahamagara mu mazina y'Imana z'iwabo, babahamagara ntibababone. Reka mbabwire, iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, isi iramuhamagara ntimubone. Akoze mwabayemo aka kantu, uzi ko mwari kugaturira ituro, atari ituro ryanjye, ariko ituro ry'uko Imana yabacunguye, apana iryanjye. Nari mvuze ngo reka mbisubiremo. Iyo wizeye Kristo, iyo wizeye Kristo, systeme y'i Babuloni iraguhamagara ntikubone. Kubera iki? Mu izina ryawe nta bisanira, nta ADN z'abadayimoni zirimo, kuko uri umwana w'Imana pure, uruzuye. Ikimenyetso Nuko baguhamagara, bakaguhamagarira Nyabingi, Nyabingi zaza zigasanga hariho bariyeri, zikavuga ngo tuvuyeyo ariko ntituri kumufatisha. Tata we, ndafashijwe, turahavuye ariko twamubuze. Uyu muntu mudutumaho ntafatika. Kubera iki? Uri mu gisekuru kitarimo abadayimoni, igisekuru cya Kirisito. Niyo mpamvu Imana ihamagara Aburahamu yaramubwiye ngo umva nkubwire Aburahamu we, bimwe mu bintu nzagukorera, nzagutandukanya n'amaraso y'iwanyu, nzaguhindurira igisekuru ku buryo se wa Loti se wa Aburahamu yitwaga nde? Yitwaga Tera. Tera ntazajya aguhamagara mu izina ry'ibigirwamana yacuruzaga, ntazajya akubona. Nzaguhindurira izina, ntuzongere kwitwa Buramu, ugiye kwitwa Aburahamu. Iryo zina ntiriba inaha, ni izina rivuye mu ijuru. Yohana yerekwa, haleluya we, Yohana yerekwa mu byahishuwe yaravuze ngo uwunesha, ni marayika waganiraga nawe, aramubwira ngo uwunesha nzamuha ibuye ryanditseho izina ritazwi n'undi muntu uwo ari we wese. Uzi icyo bivuze? Biravuze ngo amazina y'inaha bayaduhamagaramo bakadukura no mu ijuru, ariko ayo mu ijuru baduhaye ntawe uzayaduhamagaramo. Ndebera ugiye mu ijuru witwa Nyiranzamurerera icyo Imana yamumpereye kubaho. Noneho nyogokuruza wawe wa kera wo muri 70 wapfuye kera akajya avuga ati mu maraso yanjye harimo umwana witwa Nyiranzamurerera icyo Imana yamumpereye kuba. Yahamagara mu izina ry'abadayimoni akabona iryo zina, ariko yahamagara yagera mu ijuru waragezeyo nawe ngo yagushakisha akakubura, kuko mu ijuru siko witwa, uri umwana w'Imana. Reka mbabwire akandi kantu gakomeye. Umuntu iyo ashaka kukuroga agutongera mu bisekuru, ahamagara amazina yawe, agahamagara ya so cyangwa mama wawe, aguhamagarira mu maraso y'iwanyu. Nta murozi n'umwe ubaho ujya kuroga atazi amazina ye waroga, ntibibaho. Kugira ngo agufatishe neza akurura amaraso yawe, amazina yawe akayazana, agakurura aya so, aya sogokuru n'ibindi bisekuru bamusabye, akabigeraho abagufite neza gutya gutya. Niyo mpamvu uburozi warozwe na mwene wanyu wa bugufi ntibukira uko bwiboneye, kubera muhuje amaraso. Ariko iyo wabaye umwana w'Imana baraguhamagara ntibakubone, keretse iyo Imana yakinguye amarembo yo kugutanga kugira ngo igire ibyo ikwigisha, irakingura. Ariko ubundi mu isi y'umwuka ntibibaho, ntawaguhamagara warakiriye Yesu ngo akubone, ntibibaho. Muri Yesu ni muri coffre-fort, ni mu mutamenwa utuma Satani atatubona. Ayo mashyi twayakomera Umwami Yesu. Ababyeyi bamuvugiriza impundu, tugakomera Imana amashyi menshi. Haleluya! Yesu yatubereye ubwihisho twihishamo, ntazabyara Yesu akavuga ngo azabyara, ntazagira gutya Yesu akavuga ati bizaba. Kubera iki? Muri we ntawe uduhamagara ngo atubone, keretse iyo ari we wenyine wadutanze, keretse iyo ari we wenyine wadutanze. Ariko ubundi ntawaduhamagara ngo atubone, we wenyine niwe ufite urufunguzo rw'ibizatubaho. Mwami we, ndashimira Yesu. Munyikirize amen. Reka mbabwire ishimwe rimwe ngiye kuvuga, dukomere Imana amashyi. Ndashimira Yesu waduhaye igisekuru gishya. Igisekuru gishya kitari igisekuru cy'amaso, cy'amazuru, cy'amataye, igisekuru gishya. Igisekuru gishya. Aho uzakurebera mu bwoko bw'iwanyu humura niwizera Yesu. Ikimenyetso nuko Imana ishobora gukora ibintu bihabanye n'iby'iwanyu bemera, kubera ko muri Yesu turi umwe. Ayowe, nafashijwe mwene Gitare. Ikimenyetso kizakubwira ko wahindutse ni igihe ukora ibintu bihabanye n'amahame y'iwanyu. Aka kantu ngiye kukavuga, kameramani azagasibe. Ni igihe bavuga ngo abasindi n'abasinga ntibashakana, Mwuka Wera akavuga ngo njye nabikora. Kuko mu ijuru nta Basinga bariyo, yaba baha nta Bazigaba bariyo, hariyo abana bandese b'Imana. Ibintu amahame y'umuryango n'isi itemera, système y'ikinyoma, ijuru ribicishamo Umukatorika avuga ngo: "Oya, ibi bintu twe twabikora." Niyo mpamvu Yesu aganira n'Umusamariya yarambwira ngo: "Ntunyime amazi, njye ntabwo ndeba amazuru." Ibintu ndi kukubwira ntabwo ari ibintu by'inaha, ni ibintu byo hejuru. Ntunyime amazi ngo undebere mu mazuru y'Abayuda. Ntabwo ndi Umuyuda, ndenze kuba Umuyuda, ndi Umuremyi, ndi Umucunguzi. None mpa amazi, ndakumara inyota y'ibindi bintu ugendana utazi. Umusamariya ati: "Se twebwe ko Abayuda tutajya dusangira, tutica, no kuba ndi kuvugana nawe ubwawe ni kirazira, ndi gukora isakira irego." Yesu arambwira ati: "Ibi ngibi wita ko bizira nibyo biri mu buzima." Imana ntibyayitera ubwoba kuguhuza n'abakwiciye, ikavuga iti: "Umva, umwana wawe azashakana nabo." Kubera Imana ntikubona mu gisekuru cy'ibintu byarangiye. Ibyo bitekereza nk'umuntu kubera wababaye, wangiritse mu marangamutima, ariko siko Imana iteye. Yabigutegeka utabikora. Hari umuhanuzi muri Bibiliya Imana yabwiye ikintu gikomeye, yarambwira ngo: "Genda ushake maraya, nubwo mbizi ko ukunda abakobwa b'amasugi, ariko genda ushake indaya ruharwa." Ni Hagayi. Yarambwira ati, ku muhanda za ndaya zitega bariho ukura fiancée. Hagayi abwira Imana ati: "Oya, njye ntabwo najya gushakana n'indaya." Iramubwira ngo: "Ibyo wanga nibyo nkunda." Petero yerekwa, yabonye umwenda munini urimo ibikoko byose bibaho mu isi: imiserebanya, ibikeri, ibimasazi, ibintu bya bure bitanaribwa. Imana yarabibujije Abisiraheli. Iramubwira ngo: "Wumva nkubwire, ninjye nateguye ibiryo bya." Aravuga ati: "Njye ntabyo ndya." Iramubwira ngo: "Urabirya kuko mbivu." Aravuga ati: "Ntabyo njya njyewe." Imana iramubwira iti: "Urabirya." Uzi icyo Imana yashaka kumubwira? Yashaka kumubwira ngo ubutumwa bwiza buzava iwanyu mwabiyemeza imwe, bugere no mu Banyarwanda b'abanyamahanga batari bamenya Kristo, bazanyizera. Buri Imana yambonaga nk'umunyorogoto, ikambona nk'ikintu cy'ikinyogote. Kiriya kinyogote nzagikuraho amahara kibe kizima. Nkambona nk'igikona, uruntu rufite, ariko mu isi y'umwuka iravuga ngo na kiriya gikona cy'ahantu runaka, nubwo mu Bisiraheli kitaribwa, ariko nzagiha agakiza. Nibyo Imana yavugaga, utagira ngo ni ibintu. Buriya nawe ufite ukuntu wari umeze, wenda wari akandi kanyamaswa, ariko iravuga ngo Yesu natura muri we. Wenda Imana yakubonaga nk'ingwe. Ingwe isobanura umunyamujinya mu isi y'umwuka. Ikaba atari kuri munyamujinya ukubita amasahani, amadongo akayamena, teremusi, ibintu byose, buriya ngwe nzayibamora. Ikavanga, ariko Yesu azaza yiyoroheje, azatura muri we. Hareruya! Wajya kumva ukumva warahindutse, wabaye icyaremwe umujinya ntumenya ahantu unyuze iyo Yesu yaje. Twese hareruya! Sawa. Abahungu babana n'Imana i Babuloni kugeza ku kigero batatinya umuriro. Ngiye gusoza, dusenge muyobo, ngiye gusoza. Bubaha Imana kugera ku kigero babwiye Imana ngo: "Twebwe turumva tugeze ku kigero gikwiriye cyo kudatinya umuriro. Imbaraga mvajuru dufite, ubuzima twumva turi kumwe nabwo, ni ubuzima bwatwinjiza mu muriro, ariko Imana ikubaho." Noneho kugira ngo umenye ko umuriro ubabaza, uze gukora ku mbabura mu kanya utashye, ufatemo agakara kamwe ukamaze nk'amasegonda 30 mu kiganza, noneho uraza kumbwira uko byagenze. Uze kumpamagara umbwire, ndaguha nimero. Ariko abahungu bakiriye ubuzima bw'ijuru, ubuzima bw'ijuru bubazamo, bagera ku kigero bareba umuriro bakabona nka piscine. Baravuga ngo: "Imana igiye kuduha promotion, tujye koga." Ibyo ntibiza gusa keretse umuntu ufite ukuri, umuntu wambaye umwambaro w'ukuri mu isi mu isi y'ibinyoma. Bawujyamo, barabatwika kugira ngo Imana yereke Nebukadinezari ko ibintu yakoze biri sérieux, ari umuriro koko atari amazi. Ababateruye barahiye cyangwa ntibahiye? Burya Imana yagira ngo yereke Nebukadinezari ko ibintu yakoze bikora, ariko imbaraga z'ibyatwitse ababajugunyemo zahindutse imbaraga zikiza abajugunywemo. Uzi impamvu amaboko aguteruye ashya wowe ukabaho? Imbaraga zikurwanirira nizo mbaraga zibarwanya. Hari igihe ibiganza biguterura bikakujugunya, bisa nk'ibikujugunya mu itanura ry'umuriro. Apfe, azabunge, azabungere, azarindagire, azashwiragire, azamangamange. Ibiganza by'uguterura bikakubwira ngo humura, nzarinda nguheka, imvi zizarinda ziba uruyenzi nkiguhetse ku mugongo. Kubera iki? Ufite umwambaro, ufite ibintu upfana n'Imana. Imana hari ibintu ikubonaho ikabona murabihuje, wambaye umwambaro w'ukuri. Haleluya. Babajugunyamo, bavamo ari bazima, barasohoka mu itanura ry'umuriro. Nebukadinezari aca iteka, aravuga ngo umuntu utazasenga iyi Mana, yaba abahungu batatu, urugo rwe ruzahinduka icyavu, niyo yaba ari gavana, niyo yaba ari minisita, niyo yaba ayoboye iki, niyo yaba muri nyakatsi, uko yaba ameze kose, umuntu utazasenga Imana yaba abahungu, nciye iteka, ndabyanditse, bizajye no muri Bibiliya. Imana ya Saduraka izavugwe, ivugwe mu bakomeye, ivugwe mu boroheje, kuko mbonye abahungu bambaye ukuri mu isi, muri sisiteme y'ikinyoma nari narubatse, ngaca iteka. Uhereye uwo munsi iyo dusenze turavuga ngo Mana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego. Kubera iki? Bambaye ukuri. Reka nkubwire, nutambara ukuri uzazimira mu isi, ntawe uzakuvuga, ntawe uzibuka amateka yawe. Nushaka uzabe warabyaye abana benshi, nushaka uzabe waracuruje ibintu byinshi, nushaka uzabe warubatse amazu menshi, nutambara ukuri uzava mu isi nta rwibutso uhasize. Dusenge kugira ngo na mwene data nawe aze kubwiriza. Munyikirize amen. Torero ry'Imana, haleluya. Bibiliya irimo abagabo b'ibihangange. Imana yaravuze ngo ngewe nzemera nitwa Imana yanyu, kuko mwambaye umwambaro w'ukuri muri sisiteme y'ikinyoma, ndanezerwa. Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo abo babaye intwari zo kwizera, ngo n'Imana ntigira isoni zo kwitwa Imana ya, kugira ngo uhinduke iki ahantu uzicara iruhande rw'Imana, ukahicara ikavuga ngo mukobwa wanjye icara hano, mugore icara aha, mugabo icara aha, musore icara, mukecuru icara. Nuko uzahagarara mu isi y'ikinyoma, ikinyoma ukagihakanira. Icya mbere ukemera gupfa, ukemera kureka ibyawe, ukemera gusiga ibyawe, ariko uvuga ngo aho kugira ngo Imana igawe hano, izubahwa wenda njye nzimire, ariko Imana yubahwe. Hanyuma uyu munsi nimutaha, mutashye mugeze mu rugo, muganire n'ibintu byose mutunze mu rugo. Ubaze telefone yawe uti telefone yanjye uri uwo mukuri? Nakubonye nibye, nakubonye nasambanye, nakubonye nesikorotse. Uri ikinyoma. Wiha amanota, uraza gufata umwanzuro mwiza. Ubwire Yesu ngo Yesu nubwo nari nananiwe, ariko ndakugarukiye, uri umunyakuri. Munyikirize amen. Ni iryo jambo Yesu yari yampaye ngo nze kubabwira, mwitoze kubaho mu isi y'ibinyoma mwambaye umwambaro w'iki? Ukuri. Mwemere mupfe, mwemere murengane. Birababaje, ndi kubwiriza mu mwuka, ariko iyo tugarutse mu mubiri hano hanze kuri tere, tugiye kubipuratika ibyo twumvise, bisaba gupfa, bisaba gusiga amagara yawe, bisaba kwambara ubusa, bisaba kurya ubusa, ariko kandi si naho birangirira. Hari n'igihe twambara ukuri tukarya, hari igihe twambara ukuri tukambara, hari igihe twambara ukuri tugacuruza, hari igihe twambara ukuri tugashaka. Niwambara ukuri, Imana igishyigikira abanyakuri. Yesu yavuze ngo nimusenga mujye mubwira Imana ngo Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe bugira gute? Uzi igitangaza nuko Imana izensitara ubwami bw'ukuri mu isi y'ikinyoma. Nicyo gitangaza ni ukubona ubwami bw'Imana bwaje bukaba muri wowe kandi uri ahantu hari ikinyoma. Nicyo Yesu yavugaga, yaravuga ngo ndabizi ko muri mu isi y'ikinyoma, ariko nimusenga mujye musaba ngo ubwami bw'Imana buze, muturane nabwo, mubane nabwo, muburiremo, mubwambariremo, mugendere muri bwo, mubucururizemo, nibwo muzabana n'Imana neza nta mugayo mufite. Ndabibasabiye nanjye mbyisabira, ubwami bw'Imana buze. Reka duhaguruke twese dusenge. Paulo yavuze ngo ndashimira Yesu Kristo watekereje ko ndi uwo kwizerwa, akangabira umurimo we, ngo nubwo nabanje kuba umushukanyi, nkaba umutukanyi, nkarenganya ubwoko bw'Imana, ngo ariko ibyo nabikoze nkiri mu binyoma ntarizera, ngo ariko ibyo byabayeho nko kugira ngo Kristo namara kumbabarira yerekanire muri njye uw'imbere kwihangana kwe kose. Imana irashaka kuzagutangaho urugero rw'umugore mwiza wubaka urugo akarwubaka mu kuri, ku buryo abakobwa bose bo mu itorero bazajya bicara bakavuga ngo voila, tuzubaka urugo nk'uyu mubyeyi. Nibitaba ibyo, N'abana banyu ntibazemera ko mwitwa ababyeyi babo. Muzababyarira mu bikomere, mubarerere mu bikomere, bazarinda babipfiramo bavuga ngo twabuze data, twabuze mama. Ariko nimwambara ukuri, uzahinduka icyitegererezo cyiza cy'abana bazagukomokaho. Munyikirize haleluya. Bashumba, muzaba ibyitegererezo byiza by'abashumba nimwambara umwambaro w'ukuri, mukavuga ukuri uko kuri, mukavuga Yesu uko ari, nta kumuca inyuma, nta kumuca ku ruhande. N'ubundi umuntu apfa rimwe, nta muntu upfa kabiri. Reka ninginge umushumba aze. Yameneye amaraso abanyabyaha, yaje gukiza abatakwikiza, yaje garura bahetanishijwe, amara inyota baruyuma. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Amaraso, Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Birashoboka ko wari ubayeho mu isi y'ibinyoma, kandi Satani akwereka ko nubaho gutya aribwo uzabaho neza, akakwereka ko nurya uririye mu binyoma, niwambara wambariye mu binyoma, nutunga amafaranga uyatungiye mu binyoma, aribwo ubuzima bwawe buzaba bugenda neza. Ndasaba ko duhomeka amaso yacu, nkaganira n'imitima yanyu. Kandi ntuze kuvuga ngo buriya Joseline yabwiraga runaka, ngo buriya Joseline ngo aramumbwiriye. Ariko hari ukuntu tuba mu rusengero, ukajya wumva umwigisha ari kubwira abandi, ataramumbwiriye tu, ariko Umwuka Wera ari kuvugana nawe, arakubaza ngo ibiryo urya ubirya mu kuri, imyenda wambara uyambara mu kuri, inzu utuyemo uyituyemo mu kuri, amafaranga ufite uyafite mu kuri, abana wabyaye wababyaye mu kuri, imitungo ufite uyifite mu kuri. Kandi mu kuri nta handi, ni muri Kristo. Iyo Yesu ahindutse umunzani wabyo, asanga ari ukuri. Itorero uyobora, uyobora mu kuri. Indirimbo uririmba, uziririmba mu kuri. Amaturo utanga, uyatanga mu kuri. Mbese kuba waragiye hanze, wagiyeyo mu kuri. Perimi utunze iri mu kuri. Amashuri wize, wayize mu kuri. Abana wabyaye, wababyaye mu kuri. Ubwire Yesu ngo Yesu, nsanze umwanzi yaranshyiriyemo virusi yitwa ikinyoma. Ariko winginge Kristo, umubwire ngo Kristo, uri umunyakuri, unshoboze gusa nawe. Bwira Yesu ngo nshoboza. Yesu, mushumba nadufashe gusenga. Ariko niba uri muri iri teraniro wumva ushaka kwakira ukuri, ukuri ni Kristo. Niko yavuze muri Yohana 14, yaravuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data ntamujyanye. Niba ushaka kuzabana n'umunyakuri ari we Kristo, uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Ushaka kwakira Kristo umwami n'umukiza, cyangwa wari waraguye umwanzi akuvangiramo ibinyoma urananirwa, bibaho, uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Winginge Yesu ngo Yesu, nshoboza kubaho mu kuri. Sisiteme y'isi iransaba kubaho mu kinyoma, ariko ndashaka kubaho mu kuri. Ndashaka kwakira umwami w'ukuri, ndashaka kuba mu buzima bw'ukuri, ndashaka kuzabana n'Imana y'inyakuri, ndashaka kuzicarana na Yesu umunyakuri. Umwinginga agufashe, umwinginga agushoboze, azagushoboza kandi azaguha imbaraga. Wowe wazamuye ikiganza.